mani sumpresenti questi la ragazza umanga yose shakisha imana ifite ubushobozi narakaze ubushakashatsi kugira ngo mani mani sumpresenti questi nasanze imani wanye nawe nasanze imani wanye nawe yambaire imani wanye nawe Jehova Rafa imani wanye nawe Uwiteka imani wanye nawe Haleluya imani wanye nawe yacu imani wanye nawe Kakana itimana imani wanye nawe iyo utabaho mana ngurama ijuru n'isi ese ryari kuremwa nande mana yacu uwamadi uwapfuye ndetse ntanazuka ese niki yari kudufasha mana yacu yangambe yari kubisha barata gushiraho ijuru atanga ingira ifite iyo utabaho mana ngurama ijuru n'isi ese ryari kuremwa nande mana yacu uwamadi uwapfuye ndetse ntanazuka ese niki yari kudufasha mana yacu yangambe yari kubisha barata gushiraho ijuru atanga ingira ifite nasanze imani wanye nawe nasanze imani wanye nawe yambaire imani wanye nawe Jehova Rafa imani wanye nawe Uwiteka imani wanye nawe Haleluya imani wanye nawe nacu imani wanye nawe Kakana itimana imani wanye nawe yambaire mana Isirayeli warahebuje icyubahiro kibi cyawe niduhanye n'Uwiteka Imana yacu ibyo ukora byerekana imbaraga zawe ibyo waremye byose biguhimbaza mana urabikwiye mami nta wundi nkawe yambaire mana Isirayeli warahebuje icyubahiro kibi cyawe niduhanye n'Uwiteka Imana yacu ibyo ukora byerekana imbaraga zawe ibyo waremye byose biguhimbaza mana urabikwiye mwami nta wundi nkawe nasanze imani wanye nawe nasanze imani wanye nawe yambaire imani wanye nawe Jehova Rafa imani wanye nawe Uwiteka imani wanye nawe Haleluya imani wanye nawe yacu imani wanye nawe Kakana itimana imani wanye nawe Thank you.